dukomeza n'ibindi byaranze uyu munsi mu mateka reka tugere ku meza y'abapapa noneho tugere ku meza y'abapapa turasanga ishyirwa garagara ry'inyandiko yitwa Quo Graviora biri pontificare yitwa Quo Quo Graviora ni inyandiko yashyizwa garagara ni constitution apostolique mbabare ntago ari biri pontificale yashyizwa garagara na papa Leo wa 12 ni ku itariki ya 13 kwezi kwa gatatu mu cyamagana 825 vuba hangaha iyi nyandiko Quo Graviora ngiyo kava yayo nkuko babivuga ikaba ari imwe mu nyandiko nyinshi kiriza gaturika binyuze ku ikaramu y'abapapa banditse bamagana abakristo banavuga ko abakristo bacibwa mu gihe baba bagiye mu cyo bita Freemasonry. Freemasonry ni secret society n'umuryango ukorera mu bwihisho mwibanga ariko tunabibutse kandi mu mitsi ishize twagiranye ikiganiro na Padiri Rushigajiki Jean Pierre akaba ari umuhanga mu mategeko asanzwe no mategeko akiriza yarayazi yarayize akaba ari Padiri mukora paruwasi ya Shyorongi adusobanurira iyi secret society cyangwa se umuryango société secrète witwa umuryango witwa Freemasonry. Iyi biri pontifike mumbabaririye constitution apostolique nayo ikaba yaramaganaga abakristo bajya muri iyo muri umuryango wa Freemasonry ndetse bakabavuga ko bashobora no gucibwa muri kiriziya ariko ikibazo cy'uyu muryango wa secret society cyangwa se umuryango ukora mu ibanga société secrète witwa Freemasonry ni ikintu cyagiye cyavuzwe cyane nta uzigiye washingiwe uretse iby'abantu basoma kuri Google akenshi burya haba harimo namakuru ahishe ariko kiriziya byasabye ko ibisobanuro byinshi inabuza abakristo kujya muri ubwo buyobe impamvu ya mbere tunashingira ku byavuzwe na Padiri Rushigajiki nuko ibya kiriziya biri ku mugaragaro birahabona biragoye rero ko kiza gatolika ashyigikira ibintu bikorerwa mu mwijima mwibanga mu rwihisho mu gihe kiriziya irahabona biragaragara byose turabibona turabizi uko umuntu yahawe ingabire yo kubimenya ariko hari urutonde rw'inshi rw'abapapa bagiye basohora inyandiko babuza abakristo nyamuneka muramenye mutajya muri ubwo buyobe kubera iki nuko burya n'abantu bahora n'inyota yo kumenya besoin d'affiliation cyangwa se kugira aho uherereye igicubarizwamo biri mu nyoko ya muri muri umuntu wese avuga nini bona muri aba nibwo ndaba ndi comfortable mererwa neza yo ndi kumwe na nyanaka ibyo ni imico iri mu bantu ni ibintu bisanzwe hanimo rero nabagira ibitekerezo byo kujya muri iyo mico itari myiza muri nabwo umuntu yajyamo nta subwisanzure se oya ni ariko tubona inyandiko ya mbere ibuza abakristo kujya muri Freemasonry cyangwa se kwinjira muri uru muryango ishyirwa agaragara mu mwaka w'1738 iyo kabari bwo yashyizwe hambere turaza kuyibona ni inyandiko yashyizwe agaragara na papa Kirimenti wa 12 yitwa Ini Eminenti Apostolatus Apostolatus twagiye tuyigarukaho ni ishyizwe agaragara mu mwaka w'1738 guhera mu mwaka w'1738 ngo uyu papa Leo wa 12 washyize agaragara iyo nyandiko no kugera vuba hanga mu mwaka w'1783 handitswe inyandiko nyinshi no kugera ku kuvugura amategeko agenga kiza yitwa droit canonique turaza kubibona harimo ingingo zagiye zibuza abakristo kwinjira muri uyu muryango wa Freemasonry mu mwaka w'1751 papa Benedigito wa 14 nawe yashyize ahagaragara inyandiko yitwa Providas Romanorum nayo ibuza abakristo rwose kujya muri uyu muryango ndetse no muri ibi bikorwa mu mwaka w'1821 papa Pio wa 7 nashyira ahagaragara inyandiko yitwa Ecclesiam ei Jesu Christo nayo cyangwa se uvuga ngo kiriziya ya Yesu Kristo nayo yabuzaga abakristo n'abatuye isi bose kujya muri ibi bikorwa bya Freemasonry. Mu mwaka w'1829 papa Pio wa 8 nawe ashyira ahagaragara inyandiko yitwa Traditi Immilitati cyangwa se umuco wo kwiyoroshya akaba nayo yaravugaga
ko abantu abuza abakristo kujya muri uyu muryango mwaka 1830 Papa Pio wa karindwi wa munane kandi yandika indi nyandiko yitwa Literis Altero nayo yabagusaga abakristo kujya muri ibyo bikorwa mu mwaka 1832 Papa Gregory wa 16 yandika inyandiko yitwa Mirari Vos nayo yacaga ubwo buyobe cyangwa se yabuzaga abakristo kujya muri ibyo bikorwa mu mwaka 1846 twabone inyandiko nanone dukunda kugarukaho yanditswe na Papa Pio wa 9 yitwa Qui pluribus nayo yabuzaga abakristo kujya muri ibyo bikorwa mwaka 1829 Papa Pio wa 9 kandi yandika indi nyandiko yitwa Qui busi quantisque maris nayo ikaba yarabuzaga abakristo kujya muri ibyo bikorwa ndetse nkwa bidahagije anandika indi nyandiko yitwa Quantacula nayo yabuzaga abakristo kujya muri abakristo kujya muri ibyo bikorwa vubanga mwaka 1902 Papa Leo wa 13 nawe yandika indi nyandiko yitwa Annum Inglesis nayo yabuzaga abakristo kujya muri ibyo bikorwa bigayitse none rero tugarutse kubyekanya n'amategeko ya Kiliziya reka tubabwire ko ariko ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa 1844 na Papa Leo wa 13 yongeye kwandika inyandiko yitwa Humanum Genus nayo yabuzaga abantu kujya muri ibyo bikorwa amategeko ya Kiliziya umuzingo wa mbere wabanje kuvugurwa mu mwaka wa 1917 mu cyo bita code de droit canonique yavuguruwe mu mwaka wa 1983 kanoni y'ibihumbi 2335 yavugaga ko abakristo bashaka no gucibwa mu Kiliziya mu gihe baba bagiye muri ibi bikorwa by'umwijima ndetse no mu ivugururwa ry'amategeko ya Kiliziya ryakozwe mu mwaka wa 1983 bikozwe na mutagatifu Papa Paul wa kabiri muri kanoni y'igihumbi 374 nayo ibuza abakristo rwose kujya muri ibyo bikorwa bigayitse muri rusange rero abapapa uko bagiye bakurikirana mu bushobozi bwabo mu buhanga bwabo muri kino n'uru mutagatifu bagiye babuza abakristo kujya muri ibi bikorwa bigayitse